Urimo satani. Nkawe wakigoryi unkubite. Ntabwo nigeze nkukora, ntabwo ari gukunda. Umva nkubwire, biratangiye. Je buri munsi unyiyenza, dushobora kurwana mpaka. Kandi wowe nzagukubita umunsi umwe nyoka kumbaza. Uzankubita se uzaba wanshoboye kandi? Akunda muri make uri muranyiyenza unshaka aha nicara urukina ngutwaye. Ubundi wa mugore wowe uranyiyenza mba anaringa atanga ngo umugore hakuze uko natekereza gute ikintu cy'igihwari n'iki ngiki gifite isura isa nk'iy'ingurube ikivuka gute cyaba umugore? Kagura mu mazuru wamuhimbire. Ahubwo se reka mubwire, we nta nubwo waba umugore, ahubwo surikira urenze no kuba umugore. We ntabwo waba umugore, amahirwe ko nawe wabona nta nawe wabona. Nta mahirwe nabona yo kuba umugore, naba umugore kazi. Njyewe urumva naba ndi umugore, ndi akabebe k'akaminyone. Urumva? Kuva ryari ingurube zitwa bebe? Urashize none. Akavuga ikintu kidahuye n'ibyo murimo bitewe n'uko hari ibyo murimo kuvuga, ariko ubwonko bwe bwo bukaba burimo gutekereza ibindi. Biratangiye. Tangira umunsi muri wese. Ako najua wumva ukuntu umugabo ari umugome. Hanyuma uragira ngo mbihindureho iki? Reka mbwire satani, reka mbwire nuze. Akundi mwabigwa, ubundi muri gupfa iki? Njye ikintu ndi gupfa n'aka kanazi k'akagabo, umuntu biratangiye gafite urutwe rumeze nk'urwa satani. Ni gute kifata kakabyuka mu gitondo kankubita iki? Nk'ubu ngubu ko twatwica ngaho umuye iki? Ase wakigoryi ni gusura urukobwa rugukubita. Iki gikorwa ntabwo nigeze mbona kinkubita, kuko ntabwo nigeze mbona kinkubita. Ubwiza kuri wa kagabo, si ndi igikobwa. Prince, kuba ndi munini kukurusha ntabwo bivuze ko ndi igikobwa. Ah, uri munini kundusha uruzingo nkawe, uruzingo nka Kazinga mamara. Kandi ikindi cya kabiri, noneho ninjye wagukubise. Aka gakobwa niko kankubise. Satani. Wewe nubwo urusatsi rwawe rwagukubise wese, agakobwa kakubita umuntu. Kakubitwa iza akabwana wa nyarutwe. Iki urabona kidafite amaboko ku buryo uvuga ngo ni cyankubita se? Wowe ndakubitwe n'inkuba ya saa 4, ya saa 8 ziguhereza, ya saa 9 bari kunangura. Ya saa 12 igahita inangurika. Yashaka ikamunangura, ikamuta muri yose, kuko sinamubyara. Wumva, reka nkubwire wa ruzingo. Ubahama imitsi yawe wa nyarutwe, ndakwiyamye, biratangiye, ndakwiyamye rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Ugahita ukomeza gatandatu, karindwi, ukazamuka, ariko nawe ziba. Kazamurwa muri wese wamuhimbire ni rurerure rurashya n'umunani. Ako mana, mbakubwire, njyewe njyewe ntukankinishe, urukumva? Umva nkubwire wa kagabo, ugende ntukanyinishe, ndakura vuba vuba. Nase sister, nkubajije mu by'ukuri nkanjye nzizi iki? Kuri gutongana n'uyu, njyewe mfashe mu buhe buryo nkugize? Akantu nk'aka gafite umunwa wakarenze, ufite ibiro biruta ibya nyirawo, nta kindi ukwiye uretse inkoni. Ubundi se umukobwa ufite chéri nkawe utagira umumaro n'umwe ubaho muri iyi si, wumve ko n'umwenge wawe si kurusha umumaro. Reka mbwire, ngenda nkubwire. Ariko rero nta nubwo abeshya. Urimo satani. Byibura niyo nta mumaro nagira ku buryo na toilette yandusha agaciro. Mbese ko tuyitumamo, wowe umaze iki? Icyo maze aka kanya turi kumwe, ubu uramutse ugeze ngo nka accident, njyewe ushobora kugutabara muri aka kanya, umbwira gute ko nta kamaro mfite? Reka nkubwize ukuri wa kagabo, igihe cyose waba udahari nta mpanuka n'imwe ishobora kuba mu isi. Ako Wintobanga wa kagabo. Ako biratangiye aka kanya dutangiye ubu ngubu, kuba ubu agakobwa nk'aka ngo ni Liza kaduteranye, kadutandukanye, twari twicaye ngaha turimo turapanga utuntu turimo turadutangira nka biratangiye. Satani. Utagira itangiriro wabuze n'iherezo, ufite ubugoryi mu mutwe w'ikigoryi n'isura nk'iy'ingagi. Ubu ngubu dupfuye. Dupfuye ubugambo ugira, kuko ugira ubugambo nta mutwe, nta n'amaguru. Amagambo ufite adafite umutwe adafite umutwe cyangwa amaguru, aforomye nkawe ukomeza. Ariko sha. Akundi wa gikobwa. Nzibe kuri uyu mukobwa. Nanjye unzibe, kandi ntiwongere no kuntunga wa musumari w'urutoki. Ase bro. Ziba ku bantu. Ukagenda nk'ibibazo by'iyi minsi gusa. Ah, umukobwa tuganire. Urambaza iki seruka? Rukara, ni wowe ndi kubwira, urambaza. Mukarage sa tuzasubira. Mwaramutse. Utansiga icyo kikara cyawe. Ako seriya, nshaka kukubaza ikintu kimwe. Ubu kuba mbyutse mu gitondo tugahura gutya, kukubwira ngo mwaramutse, kukwita umbwira ngo ngusiga igikara, ibyo byari ingenzi? Rero kugira ngo uvuge gutyo, banza urebe ukuntu usa nawe, banza wirebe. Uko nsasa, urabona nsa gute? Si godoro se hari ikindi gisa umukara gutyo? Ahubwo kajya, reka ngewe nkubwire, ntimukajye muza mumenyera abantu n'ubwo burinete bwawe n'ubukote bwawe bwacitse gutyo. Urimo satani. Mujye mureka abantu bigendere, nta gahunda umuntu aba afitanye namwe. Urabona atari satani. Imwe mbi.